Umupira arenda urenga hariya, umupira urinda APR. Bagiye gusimbuza rero, agiye gusimbuza, bakuramo Ishimwe Keve, bashyiramo umusore bita Genda urebe enveloppe mu nzu, uze ngutume kwa Mukamana. Nizeyimana Juma, umusore baguze muri AS Kigali avamo, hinjira uwo baguze muri Kiyovu Sport. Juma arabyibushye, arabyibushye. Menya hakurya hari umuyobozi. Genda hariya ruguru kwa Mukamana mu gasantere, mubwira kumpera ibirayi. Nimuraza kubona nimugoroba nazamuka mu gasantere, nibwo ndamushyira amafaranga. Kandi ntutindeyo, ubanguke. Izagera kuri regime, kuko hari igihe kera nigeze kuba mvuga ni Juma arabura umubiri, none yarawubonye, ariko ndabona ahubwo biri kugenda bifata indi ntera. Mwiriwe kwa Marigarita? Mwiriwe. Marigarita arahari? Ari gato naho hariya yagiye mu santere. Ko namushakaga. Araje gato, ntabwo ari butinde. Bamutegereza se? Ndamutegereza. Bamuzana agatebe yicara. Ni karibu, ngwino. Jamani, inkoko zacu zisigaye zitanga umusaruro ufatika. Hatari mwa kabisa tu. Amature atanu yose, man. Shangira akanenyerera hano. Sha, ntaribi nyine, genda uzinduke gusa. Ariko mwana, hari ibintu ntabibabwiye. Ibiki se? Gapyisi, ibintu ugenda avuga. Ibiki? Ndavuga ngo baramurogera kandi ntashoboye gufumbira. Nuko bimeze. Nuko bimeze. Sha, sawa, ntaribi nyine, uzinduke. Kari agaciyemo nayo mbabwiye k'inkuru. Ah, numva rero nkubwire. Nungutse igitekerezo. Tugende dutuburire Gapyisi. Wagenda we twitwaje ikira? Ntabyo, turagenda twitwaje rupaca. Akuzi ko ari byo. Mwiriwe Mukama. Mwiriwe. Gapyisi arambwira ngo mu birayi. Gapyisi yaguha amafaranga? Oya, ngo arabona nimugoroba. Ko ndimo n'andi mafaranga. Ariko uze kumubwira aze kuyaguha nimugoroba, aze ayazanye. Agutumye ibiro bingana? 2 gusa. Azanye ibyo gusa. Mwiriwe kwa Gapyisi. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza, Gapyisi. Yego. Umeze ute? Sawa, nimwicare dore agatebe. Oya, ntabwo twicara, Gapyisi. Ahubwo twashakaga rupaca. Rupaca yagiye iwabo, ntabwo azagaruka. Iyi iwabo ntabwo azagaruka? Uzi ukuntu namushaka? Sawa nyine, reka twigendere. Mutaragenda, murabona handi nkunze gukorera ubuhinzi? Hano hari bw'urutoki, ndashaka kuhagurisha mu ndangire umukiriya. Karame. Rero icyo ushaka kuhagurisha, ufite ikihe kibazo? Murabona ko nkunze guhinga sineze, barimo bose barandogera hari ahantu, ndashaka kuhagurisha nkazajya kugura ahandi. Gapyisi, reka nkubwire rero. Njye mfite umuntu wagukemurira ibyo bibazo byose. Umuntu wagikemura? Hari umusaza nzi utuye hakurya y'amazi. Nzi ko ibyo bintu yabishobora. Uwo musaza yaba yitwa nde? Yitwa Binyavanga. Mwavanga? Ni umusaza w'umuhanga cyane. Uzi, ngiye kuzaza mbarebe, munjyane, nzagura pe. Namara kubinkorera neza nk'uko mbyifuza, ni ukuri nza namwe nzabahera. Sawa, nta kibazo, reka twigendere. Ubwo bazamukugeza. Kandi murakoze. Gendura Maria Kipapiri, bakuramo, shakisha ndende Mugunga Yves wakumutse kipe manga kwa Kagabo Obed, Kagabo Obed, Kagaba Obed, Obed ashaka pasi kwa Ndacyayisenga Alexis. Reka turebe Ndacyayisenga Alexis, Ndacyayisenga Alexis ashaka pasi na Kagabo Obed. Mwiriwe neza, Suzanne. Oh my God. Muraho neza. Madamu wa veterineri yambwiye yuko ufite intoryi nziza, none narinje ngo umeze 500. Intoryi zirahari, nta kibazo, reka nze nguhe. neza veterineri. Mwiriwe, mwiriwe. Mukomere cyane. Yego. Amakuru se? Ni amahoro, duhuye ugenda nje kwishyuza amafaranga yanjye. Umuhungu wawe naramutwaye ejo bundi agiye i Kigali ntiyanyishura. Uraba utavuze Bakame? Ni umuhungu wawe Bakame rwose. None se unyishyuza ute amafaranga ya Bakame? Si umuhungu wawe Bakame se? None se ibya Bakame ni ibyanjye? Bakame agomba kwiyishyurira. Oya da, ugomba kuyampa kuko amafaranga yanjye ntayaheba naramutwaye. Nanjye ubwanjye maze ibyumweru ibyo 3 Bakame ntamubona iwanjye. Hey, ugomba kuyampa da, nta kundi byagenda rwose amafaranga. Uzagenda wishyurize Bakame, njye ibyo ntibindeba. Iki kigabo usumute, iki kigabo si yaba ari igitekamutwe w'umuhungu we koko? Ariko amafaranga yanjye umunsi azayampa pe, kandi azayampa.